Akili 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 akili. Muraho abana, ngiye kubasomera inkuru nziza. Apipo nawe akunda gusoma ibitabo. Inkuru y'uyu munsi ni "Umubiri wanjye n'uwo ibirenge byanjye ni ibyo kugenda no kubyina, amaguru yanjye ni ayo kwiruka no gusimbuka hejuru, amavi yanjye ni ayo gupfukama no gusutama, amaboko yanjye ni ayo guterura murumuna wanjye no guhobera papa na mama, ibiganza byanjye ni ibyo kwandika no gukoma amashyi, intoki zanjye ni izo gufata ngakomeza, ijosi ryanjye ni iryo kumfasha kureba ibumoso n'iburyo, umunwa wanjye ni uwo kurya no kuvuga, amenyo yanjye ni ayo kuruma no gutapfuna, ururimi rwanjye ni urwo kumva uburyohe no kurigata, izuru ryanjye ni iryo guhumeka no guhumurirwa, amaso yanjye ni ayo kubona no kwitegereza, amatwi yanjye ni ayo kumva, umusatsi wanjye ni uwo gusokoza nkaberwa, umutwe wanjye ni uwo gutekereza no kurota. Shyira ibi bice byose hamwe, urabona njyewe umwana." Inkuru irarangiye. Mwayikunze? Naho ubutaha. Bye!